Yewega yewega we, igiti cy'imizi mirefu we. Aya aya, okay, aracyari magagari kibamba papa ba papa Junior GT is back. Bandi mukunda gasobanuye, ese muri tayari? Yemwe ye, umunsi gwa none rero ndaje mbahe akandi kantu. Uno munsi ngiye kuzinywa byahatari. Uno munsi ahantu ugomba kunywera ahubwo ni ukubyinira ku kazi. Ahubwo se niba bahateye jardin baragowe. Reba bro, bimeze bite se? Ahubwo ko witangira itama hano, bimeze bite? Ugiye se? Ngiye hariya hepfo. Gukora iki? Hari utuntu ngiye kureba. Hano ubu ugiye turasubira muri Turi kumwe bro, mu kanya ndaje, ntaribe. Ntareba imana ariko. Sawa. Sitinde. Sawa. Buriya kagiye kunywa tukaramashye ngo kagiye hariya hirya karaza kabaye kazinzi tu. Reka mba ndeba tu. Ya kiriya cya petit frère buriya cyarananiye bavandimwe. Buriya ngo arambeshye ngo aragiye hariya hirya, wasanga agiye kunywa. Buriya araza yabaye kazinzi. Ariko se ko nari mfite inshuti zanjye bazigisha inama? Reka nzuzi muhamagare Brown, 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 bakanamubonye. Bimeze gute sha? Umva bro, ndagushaka man. Umva man, buretse man kuvuga wihuta cyane. Urumva, urabona petit frère, petit frère man yarananiye. Ewan asigaye yarabaye umusinzi kabisa. Waza ukangira inama man. Bakirukana nawe mushuti wanjye nyine dukunda kugenda. Muze kuzana man, ntari bituma uransanga aho mutu. Ati ntari papa wanjye muzi ko nta kintu nakwima. Sawa sawa, thank you. Welcome. Yo people! Yo yo yo, bimeze gute? Wane. Ibintu ni wane wa kintu. Ntari musaza. Ah, ameze neza. Ntari kabisa. Ya, gatuza ndabona ari neza ariko. Wapi shaka haragiye noneho man. Umusaza umuhungu wiwe asigaye yirirwamo inzoga n'itabi, uyu nguyu ntakimara hamwe n'ibyo kurya byose. Ntari bituma ufata agatebe man, wicare tu. Ariko njyewe numva bagakwiye gushima Imana. Imana, izuba riri hanze aha ngaha riri kumena abagabo agahanga. Gute se sha? Bro, ngo wicara hano nyine utubwire tu. Sha bro, reka nze kwicara ariko sha ewan. Sha petit frère buriya cyaranzengeje. Okay. None ko mpora ugiye kuri telefone none? Aya bro, subize se. Umva rero mubwire telefone. Aya nta kibazo papa. Umva nawe man. Ikibazo ndabahamagaye murakizi. Bro, wowe ukize? Aya njyewe mba nkizi bro. Uyu mutipe ariko warakize? Umutipe nawe ni inshuti yanjye nabimuganirijeho. Ariko wabisubiramo nyine tu. Umva rero bro, mfite murumuna wanjye hariya yarananiye. Buri gitondo arabyuka agenda ajya gusinda. Mugira inama ati waretse inzoga. Ati wapi, ntabwo nayireka. Mbona data man. Umva, gira gutya, gira gutya. Uyu ni umuyobozi w'umudugudu. Uyu? Aradufasha da. Ngaho. Ese ubundi Wabyumvise? kuki ugira ikibazo ukakihererana ntuze kumbwira? Uba mu mudugudu utazi umudugudu wa. Si cyo kibazo agira se. Aba ikibazo njyewe ngira isoni zo kubonana n'abantu. Njye mba ndi muri ghetto tu, mba nibereye mu nzu. Bro, njyewe mba nziranye n'abayobozi. Ubu ikibazo cyawe gusa bisa nkaho cyarangiye. Cyarangiye. Kabisa ubu ngubu dore nguyu. Murumuna wawe ari hehe rero sasa? Murumuna wanjye kandi nyine namba n'umutipe mubabwira ati azanyishe angire inama. Ubu yagiye mu gitondo. Njye ikintu kimbabaje ni uko ntamusanze aha ngaha. Aho mura nawe ari mu nzira arimo araza. Mbese mwe wari kubigenza ute? Bojyayo musanga nkabanza nkamuhata igiti, nkamubaza impamvu anywa urumogi. Abantu banywa urumogi abantu basigaye Ni babaye. ukuvuga ngo abayobozi b'umudugudu bemerewe gukubita umuturage bitewe n'amakosa bakoze. Harya ntabwo wari daso? Njyewe nari umusekirite. Wari kumfasha rero tukamuhata igiti. Nonese abayobozi b'umudugudu basigaye bakubita abaturage? Bitewe n'ikosa riko rimeze bro. Ariko rero kumabwira. Nubwo ukosa ntabwo ari ugukubita. Ntacyo nimushake mugakuvunagura ibyo birakareba. Uyu nguyu bajya amugira inama mwewe mwewe mwewe. Ntabwo ajya amugira inama, we se arayigiriye ubu ngubu. Ubusa ari hehera ko yatinze. Naho ubundi ibintu byarakomeye. Yabaga ari wowe Ziraribwira umugezi bw'abagabo. Si ibyo nababwiraga se? Nanjye mufite inshuti ifite mayibobo nk'iyi ngiyi impunzi. Yesu. Ibyo nababwiraga. Wowe hano. Wowe hano. Ibyo ni ibikiri kumwe. Wowe hano. Petit frère. Ntabwo wumva? Muri hano. Mwaje mu rugo gukora iki? Banguka hano. Mwaje mu rugo kuza kuri. Ariko muyobo, ndakubwiza ukuri, uyu muntu nta kindi cyamushoboye usibye inkoni pe. Niko sha, urabasha kumva cyangwa ntabwo ubasha kumva? Urabasha kwicara hariya tuganire? Bro. Akurinda umwicaza ku ntebe ye. No. Nicare hasi. Nibyo turi kuvuga aba, ariko mugabo. Jyama hasi hano. Uretse ntumerera agatama wa mugabo, inzoga yanjye urayirya. Icara hasi, icara hasi, icara hasi, ntabwo dushaka. Dore fure bazajya abantu bagumye. Reka. Jyama hasi, jyama hasi. Bakoze iki? Reka tukubere. Ufite ikihe kibazo? Kiri tabi hasi kandi umuretse. Ariko ibi ni ibibazo kabisa. Petit frère, noneho usigaye umwana w'akamogisi. Garafure rero ubaza ibigambo byinshi ntabonera ibisubizo. Ariko ngewe reka nkubaze ikibazo kimwe muri make: ni ikihe kibazo ufite kigutera kunywa ibiyobyabwenge? Ikibazo mfite kuri iyi si yo cyonyine ni inyota yonyine. None se nta kibazo cy'inkoni waba ufite se? Inkoni se? Eh. Na garafurere ntaragubita gaswa bwe mu bundi bwebwe bwaturutse. Eh, garafe wawe ntarakubitwa, ni ukoshya. Yabaza iki se? Ni ukoshya. Muyobo, ugomba kugira icyo uvuga hano kuri ino nshuro. Ni ukoshya, niko sha. Ntabwo yanyoshya, mukuru wanjye arankunda byatera, ahubwo ni mugufite ya mama wese murapfuye. Erega mukuru wanjye nawe yemeye ko banyicaza hasi, ntabwo nashobora guceceka, uraje. Bro, wabaye iki? Reka, icara. Ubika inda hasi, gira vuba vuba. Uretse kwikubita tubika hasi ku neza. Ubika inda hasi, gira vuba vuba. Reka. Mwaka ibyo bintu ushaka. Reka bakugire inama, reka bakugire inama. Bagira inama bakubita garafure urukubita. Jya vuba vuba, jya vuba vuba. How do we have this? Nta soni. Nanigwera itabi itabi. Uzajya kunywa itabi mwandagira aho ngaho. Itabi ndarifite Reka baze bakugire inama. Urankubita ariko si inzoga baba we bro baba Uraza. Itabi ntabwo nzongera kuzana itabi muyobozi we, muyobozi, muyobozi. Reka gukomera. Ushobora kongera kuvuza induru ari umunwa n'ayo menyo byose bigahita bivamo, ukajya ngo urumva neza. Uzongera, bro? Uzongera kunywa itabi? Abayobozi bafite gahunda. Wakumvisha ibyo turi kukubwira? Ibyo bakubwira uri kubyumva? Narakaye. Uzongera kunywa itabi? Bro, bemereye ko utazongera. Ntabwo nzongera kunywa itabi ry'inzoga ariko murandenganya. Ahubwo jya mu nzu, jya mu nzu. Oya, uretse nongera kunywa itabi bizagenda Ah, ute? ugenda. Nongera kunywa itabi zakubitwe burundu ya baba. Ikintu cyose cyerekeranye n'ikiyobyabwenge, yaba inzoga, yaba itabi, nizere ko ugiye gutandukana nabyo. Basi. Reba Hano hano, honyine. uri kumva ibyo? Basi hano honyine mu kabari ho. Jewe ndakubwiye ngo ntuzongere Yo, kunywa ikintu bajye cyose cyerekeranye n'ikiyobyabwenge, uri kumva? Nuramuka ubyongeye. Uri muyobozi. Jya vuba vuba kandi ukore mu mifuka. Jya vuba. Ariko reka ngubwize ukuri. Jesus is Lord. Funke. Jyana mu nzu byajyana. Ayé mi tèmi bá mi. Kaba karahereye. Jewe ntabwo mbyumva. Man, Ntabwo si ubireba se? Ariko nawe uri nyirabayazana. Nyirabayazana ntabwo. Nawe wagukubita. Ntabwo numva ukuntu Wakubita. ushyigikira umuntu muri Gukubita. umuntu wagafata utuka muyobo. Bro, twumvikane. Njye ntabwo ari njye ufite ikosa. Udafite Njye ikosa. naramuhanuye. Uzi ko wabona umuntu ari guseka ukagira ngo turi mu mikino? Nta soni, wowe uratunga umuntu w'umusinzi nk'uriya, ntuze no kuripotinga amakuru. Sorry, reka nsange petit frère. Muyobo, ubutaha nitwongera kumva Ariko nawe yarinyweye, nako sote mu nzu. niyo twongera kumva yarinyweye, Reka nanjye bro, reka turi nkubwire. inshuti, ariko niwe uzaba wa mbere Reka wongeza nkubwire, mbere yiwe. Reka nkubwire, niwongera kubona njye kukugisha inama, uzamenye ko mama yabyaye. Reka nkubwize ukuri. Baka. Nanjye reka nkubwize ukuri, ushobora kubura ukuntu urwo rutoki, ejo ukazantunga inkokora.